Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, iyi ni KM&G Group Limited. Nk'uko twabibasezeranije, twababwiye yuko tuzajya tugera ahantu henshi hatandukanye, ahantu nyaburanga muri iki gihugu cyacu, tukahatunga kamera tukahabereka. Ahantu mpagaze rero wakwibaza ngo ni hehe? Twazindutse turazamuka imisozi, turamanuka, turavunika, nibyo ni akazi twiyemeje. Aha murabona ko ndi mu kiraro hagati. Ubu ngubu aha mpageze ku isaha ya 8:30. Ni KM&D Group Limited. Rero aha iki kiraro mubona ni ikiraro cyo ku mugezi wa Mwogo. Iyi mubona mpagaze hejuru ni Mwogo. Abazi Mwogo, abazi Nyabarongo, mu by'ukuri Nyabarongo ibyarwa na Mwogo na Mbirurume na Rukarara. Aha mpagaze rero, abazi Nyabarongo neza neza neza, dore uyu ni umugezi umwe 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 mwibyara Nyabarongo. Uyu mugezi rero akaba ari Mwogo. Kera aha hantu mu myaka yashize, aha hakurya mureba hari perefegitire ya Gikongo, mu gihe hano hakuno mureba aha hakuno yari perefegitire ya Butare, akaba hari muri komine ya Nyabisindu. Ariko uyu munsi wa none, nk'uko bahuje amakomine bakabigira uturere, ubu aha hose mubona ni akarere ka Nyanza. Aha ngaha hakuno akaba ari umurenge wa Rwabicuma, mu gihe hano hakurya uyu munsi wa none ari umurenge wa Rukondo, nako plutôt umurenge wa Nyagisozi. Rukondo yari komine ya kera, ariko uyu munsi ni umurenge wa Nyagisozi. Iki gishanga rero mureba imbere yanjye akaba ari cya gishanga cya Mwogo mujya mwumva. Murakibona, hari urufunzo imbere murahabona. Nk'uko twabibasezeranije rero, twababwiye yuko KM&D Group Limited niyo ifite amakuru y'ukuri, niyo ifite amakuru yizewe, niyo mugomba kujya mushaka mu gihe mushatse kumenya ahantu hirya no hino mu gihugu cyacu, ahantu nyaburanga. Niyo ifite amakuru y'ukuri kuko iragenda ikajya kuri terrain neza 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 neza. Murabona ko nageze kuri terrain, murambona ndi mu kiraro hagati. Nubwo kuhagera bigoye, ariko twarabyiyemeje, nitwe tuzajya tubaha amakuru y'ukuri. Ubutaha tukaba tubasezeranije yuko tuzagenda tukabereka umugezi wa Rukara, bityo mukajya mudukurikira, nitwe tuzajya tubaha amakuru y'ukuri. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, murakoze, ndabashimiye. KM&D Group Limited iboneka kuri channel kuri YouTube, mugerageze muyisure mujye mureba amakuru. Naho ubutaha, njyewe yari Mulisa Kayiranga, ndabashimiye kandi ndabakunda. Naho ubutaha.